nanjye mpagaze hano nshima Imana ubwo mperuka ngaha banyibuka simbizi nimba harimo abarimo ubwo yarampagurukije arambwira ati ndareba ufite ibibazo ambaza umugabo ndamubwira nti umugabo wanjye naje gusenga hano usanga yafashe imyenda yose yayijyanye ubwo arambwira ati muhamagare uramushaka ndamubwira nti ndamushaka nta kibazo yashyizemo nomero za telefoni mwarimu hari mwarabirebaga aramuhamagara ati ngiye kumuhamagaraza yarambwira ati rero nta n'ikintu ufite mu rugo uri mu mwakirize kandi ndareba rwose byanze nta kintu wifitiye ampaye amafaranga ati gende umugurire inyama use kumwakira ubwo naragiye maze kugenda ndagenda koko nkuko yabimbwiye inyama ndazigura mbwira mugenzi wanjye ati ntabwo nareka kutazigura niyaza ataza simbizi ubwo nageze ahantu nacaraga nkorera ntira telefone yanjye yarashizemo umuriro ndamuhamagara yanga kunyitaba mbwira mugenzi wanjye ntiyewe ati zanyama banza ngiye kuzirya jyenyine arambwira ati wowe nta kibazo mfite umwana hano nzamwohereza muzisangire ubwo naragiye ngezeho nacaginze telefone yanjye ndayifata nongeye muhamagaye byanga gucamo ntiyewe ndareba bikomeye ariko nditahira ndikomeza nti nta kibazo byanze bikunze simbura uwo tuzisangira zikarinda zishira nageze mu rugo nkimara kuhagera nasanze yicaye mu rugo yanakinguye yageze ibyo yambwiye byose ndamushimiye Mana yagize neza nukuri rwose na nubu yari yarambwiye ngo ntabwo nzajya gusenga na rimwe ngo kirazira ngo ntaho nzajya ariko Imana ishimwe kuba nanamuzanye turi kumwe Hallelujah, hallelujah. Hey, hey, hey. Arihe aze hano musuhuze. Hallelujah. Umugabo waze hano musuhuze. Tadukomere Imana bashimisha. Wega yo masitu yongerera Imana mu izina rya Yesu. Muhogara bikanga. Niba kubaza kuki wuzuye ibyishimo nawe uzababwire ni Yesu wangiriye neza. Ambwiye ngo taha kuko Imana ikubujije amahoro taha mu rugo rwawe. Uraje? Krista arabo. Hello. Bega watera haleluya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katuzamuri cyubahiro cy'Imana mu izina rya Yesu. Hallelujah, hallelujah. Ongerera Imana icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Mungu yumwema. Mungu yumwema. Bega hari abantu bari hano ngo bahaguruke batere haleluya. Muzamura ibiganza byanyu kansaba abashumba bahaguruke. Diyamama sete. Bene datareka mabwire. Mwongere mukumbura umusaraba. Mwongere mukumbure kwegera Imana. Mwongere mugira ibihe byo gusabana n'Imana. Imana ikeneye umunyago w'abakizwa. Imana irashaka kugukura mu irimbukiro. Banyamwuka bari kubyumva. Yaba mwari muzi ko Imana yaduhamagariye no kugira ngo abantu bongere bihane. Zukuza ngo tubabahanurira amaviza n'amamodokari. Ikimana igukeneyeho ni kimwe n'umutima wawe. Iyo maze guhereza Imana umutima ibintu byose birashoboka. Iyo maze guhereza Imana umutima Imana ikubakira urugo rwe rugiye gusenyuka. Iyo maze guhereza Imana umutima Imana igukura mu burayi ikaguhereza umugabo.
iyo maze guhereza Imana umutima, Imana igukura mu businzi ukajya wuzura umwuka wera. Iyo maze guhereza Imana umutima, Imana igukura mu bapfumu ugasanga Yesu niwe wenyine utanga amahoro. Yesu niwe nihishemo, yambereye ubuhungiro. Umwami Yesu gikomeye, gikomeye, gikomeye. Imana ibaha umugisha. Liya mama soterbo. Yesu we yambereye ubuhungiro. Imana ibaha umugisha bene data. Muzamura ibiganza byanyu mwebwe muhagaze namwe mupfukamye. Reka mbabwire ibintu bigera muri bitatu mbere yuko mbasengera. Nta muntu wagendanye n'Imana ngo asebe. Nta muntu wagendanye n'Imana ngo yandagare. Bagabo bari hano, bashiki banjye, abasora, abakecuru, abasaza muturuta, nta kintu kiryoha nko kuba imbere y'Imana. Uyu mwanzuro mufashe wo gukizwa, Imana izabashoboze. Abantu bangana gutya barenga 500 ni mwebwe marayika bayateranyije kugira ngo muze kubona uburyo mwakizwa. Mureke ibyo mwagenderagamo, nukuri ingeso wanyuzemo zirahagije. Ibyo wakoze urabizi n'umutima wawe, si ngombwa ko runaka bimenya cyangwa runaka, ariko wowe ugiye kuganiriza umutima wawe mu gihe tugiye kuba turi gusenga. Urajya ubwira umutima wawe ngo wa mutima we, iki cyaha ndagihaze. Urajya ubwira Imana, uyibwire ngo Mana gendera mu mutima wanjye. Ubwira Imana ngo Mana ndagushaka. Niba ari inzoga zakubase, ubwira Imana ngo Mana nyambika imbaraga zo kureka inzoga. Niba ari ubusambanyi, ubwira Imana ngo fata amaraso yawe yavange n'uyanjye. Niba ari ukujya mu bapfumu, ubwira Imana ngo ndengera nkuraho ubu bugwayi butuma nirukanka mu bapfumu. Ni wowe Yesu ashaka. Mbega torero twasengera aba bantu. Kansaba abakozi b'Imana bari mwiteraniraho muri muhaguruke namwe dufatanye gusenga Imana. Sharia mama sete. Kwihana kwanyu kugiye kubakuraho igisuzuguriro. Kwihana kwanyu kugiye gutuma Imana ibasohoreza amasezerano. Kubaha Imana kwanyu kugiye gutuma Imana ibakura mu isayo y'ibyaha. Mugiye kongerana kugirana ubusabane n'Imana. Mugiye kongera guhura n'Imana kuko mufashe umwanya wo gufata icyemezo. Pasiteri agiye kudusengera. Halabeni testike. Debora nawe araza gusenga, namwe muraza kwisengera, nanjye ndabafasha gusenga twatura. Kuko niba ari ikintu Imana ikunda, Imana ikunda abantu bava mu burimbukiro bakihana. Murakoze Mana. Reka dusengera ubwoko bw'Imana. Zamura ibiganza aho uhagaze. Nawe utabashije guhaguruka, ndahamya neza yuko umutima wawe uri connected ku Mana, ukaba uzi ibikwiriye n'ibidakwiriye imbere y'Imana. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, twongeye guhamagara ubumana bwawe hagati y'abana bawe. Aba basobanukiwe yuko Mwami Imana bagenze mu nzira zidakwiriye. Bamenye yuko Mwami Imana badakwiriye guhagarara imbere yawe. Bamenye yuko Mwami Imana bataye ijambo ryawe, batandukanye n'umurongo wawe. Duhagaze hagati Mwami Imana y'ubwoko bwawe, tubasabira imbabazi. Reka imbabazi Mwami Imana z'ibicumuro byabo, ibyo bazi ndetse n'ibyo batazi. Ubababarira igitondo cya none Mwami Yesu. Inzira bagendemo zitakunejeje nibo bazizi, ndetse nawe n'umwuka wera mukabimenya. Niyo mpamvu tubasengeye tuzamuye ijwi. Duhamagara ijuru ngo ribohore, turahamagara ijuru ngo ritabare, turahamagara ijuru ngo ritwike, turahamagara ijuru ngo risenye. Reka ijuru risenye ibihome by'ikuzimu, reka ijuru risenye abazimu n'abadayimoni, reka ijuru risenye ibyo byabananiye. Dore hari ingeso zabananiye, dore hari imigenzo yabananiye, dore hari ibyaha byabananiye. Bakeneye guhindurirwa amateka, bakeneye guhindurirwa amazina. Ayo mazina babitaga Mana tuyakujeho, tuhagaze mu kwizera, turahindura amateka. Mana duhamagaye imbaraga zawe,
ziturike uri Yesu ishobora imbaraga zawe byose zisenye duhamagaye imbaraga zawe ziriture duhamagaye imbaraga zawe duhamagaye zikureho amaraso ya mwuka Yesu wawe wera imbaraga umanuke zuzuye muri ubone ibyicaro muri bo turaguhamagaye tubeho ubuntu bwawe butubeho Yesu dore turaguhamagaye ku ngoma abana bawe nicyo babika bamenya ko badakwiriye bamenye ko bagenze mu nzira zitagurisheje icyubahiro niyo mpamvu umwami w'abami baje dore ngaba batabare dore ngaba babahore dore hindura amateka yabo hindura ubugingo bwabo hindura imibereho yabo uyu munsi ubabera umunsi wo kubohoka uyu babera umunsi wo guhindurirwa amateka ubabera umunsi wo gukizwa ubera umunsi